ndabasuhuje kandi mbifurije kugira ibihe byiza nibwo mukunda ibiganiro byacu ibiganiro mukurikirana kuri Hot 250 TV ndetse na Rainbow 250 TV uyu munsi tugiye kuganira ku buzima tugiye kuganira ku ndwara ikomeye indwara ihangayikishije isi indwara ya diabete ngiye ndi Samuel wihanganye Diabete ni imwe mu ndwara ihangayikishije isi nk'uko nayo mbivuze kandi koko ni mu gihe kuko iyo wamaze kuyirwara bigoye kuba wayikira mu mwaka w'1945 ku isi yose habarirwaga miliyoni 30 z'abantu barwaye diabete naho mu mwaka w'2000 bari bamaze kwiyongera ku buryo bageze kuri miliyoni 171 imibare yakomeje kwiyongera kugeza mu mwaka w'2006 abarwaye diyabete bari bamaze kugera kuri miliyoni 146 hafi ya 3.8% y'abantu batuye isi yose 3.8% muri bo baboneka mu bihugu by'uburasirazuba ndetse n'uburengerazuba bw'isi nka Europe Amerika y'Amajyaruguru Amerika Latine ariko kandi muri ibyo bihugu harimo igihugu nka Mexique niyo yabashije kugira imibare myinshi cyane ugereranyije n'ahandi Ubu ngubu iyo ugerageje gukora imibare basanga mu mwaka w'2025 tugenekereje ubu ni nko mu myaka 3 guhereye uyu munsi uri kumva iki kiganiro abarenga miliyoni 360 bazamaze kurwara diyabete igiteye ubwoba rero ni uko kimwe cya kabiri cy'aba bantu bazaba batabizi abenshi bazisanga bazahajwe na diyabete ariko maze igihe kinini bayirwaye kugeza ubu Uyu munsi umuntu umwe wamaze kumenya ko arwaye diyabete haba hari n'undi muntu umwe wayirwaye nyamara atabizi ikindi ni uko abantu bafite umubyibuho ukabije hafi 40% baba barwaye diyabete batabizi mu bihugu biteye imbere diyabete ifatwa nk'indwara iri ku mwanya wa kabiri mu ndwara zitera ubuhumyi ikaba indwara ya gatatu mu ndwara zitera indwara y'impyiko ikabije impamvu nyamukuru zitera diyabete zishingiye ku ikoreshwa ry'umusemburo witwa insuline mu mubiri hamwe bishobora guterwa na insuline yabaye nkeya mu mubiri ahandi bigaterwa n'uko umubiri utari kubasha gukoresha insuline ifite imikoreshereze ya insuline mu mubiri akenshi ikaba ihungabanywa n'umubyibuho ukabije ndetse na stress iyo umubiri uhangayitse uyu musemburo ukaba utakiri gukorwa mu mubiri ibyo ni byo twita diyabete mu bwoko bwa mbere naho iyo umubiri wananiwe gukoresha insuline umubiri ufite ibyo ni byo twita diyabete mu bwoko bwa kabiri ari nayo irwaye n'abantu benshi diyabete mu bwoko bwa mbere bifata abagera kuri 0.2% y'abatuye isi naho diyabete mu bwoko bwa kabiri igafata 3.6% ku isi 10-15% ku bantu barwaye diyabete baba bafite hejuru y'imyaka 35 naho 20% bakaba abantu bafite hejuru y'imyaka 80 hari ubundi bwoko bwa diyabete twashyiramo mu bwoko bwa gatatu iyi ikaba ari diyabete ikunze gufata abagore batwite hejuru y'amezi 5 bafite indiri hejuru y'amezi 5 gusa kandi iyo bamaze kubyara iyi diyabete itikira ariko ntitwabura kuvuga ko umugore urwaye diyabete muri cya gihe atwite afite ibyago byo kuba yazarwara diyabete mu bwoko bwa kabiri yari amaze kubyara kurwaye diyabete wakibaza ese byaba biterwa n'iki icya mbere kiza ku mwanya wa mbere uyu wowe udukurikiye uyu munsi ushobora guhura nacyo ni ikintu gikomeye cyitwa imirire mibi uyu munsi bitewe no gukunda kurya rimwe na rimwe tujyanye n'ibyo dushaka cyangwa se kurira uburyohe tugasanga dufite ibiryo birimo amasukari menshi ibinyobwa birimo amasukari menshi ndetse n'ibyiganjemo amavuta menshi ibi mu mpamvu ya mbere y'indwara ya diyabete ndetse n'izindi ariko kandi ushobora no guturuka mu muryango bishobora guterwa kandi n'umubyibuho ukabije nk'uko twavuze hejuru stress no kutabasha gukoresha neza ibyo umubiri wacu uba wariye harimo kandi no kudakora siporo ariko ngo twabivuze hejuru ku bijyanye n'umusemburo insuline ubasha kuboneka uyu munsi binyuze mu nshinge zo kwitera habaho n'ibinini binyuranye bikoreshwa mu guhangana n'iyi ndwara ariko kandi diyabete yo mu cyiciro cya mbere n'iya kabiri ni indwara ziba karande cyangwa se kronike mu yandi magambo ugomba guhora ukoresha imiti ubuzima bwawe bwose iyo wamaze kurwara diyabete
niyo mpamvu uyu munsi mugina mu kwirinda hakirikare. Reka noneho ngusabe ufate ikayi n'ikaramu maze buri wese yikoresha isuzuma. Aho turi buze kugenda tureba buri kiciro ushobora kuba urimo ndetse tugenda tugiha amanota. Umubyibuho ukabije ku bantu bafite BMI cyangwa se ibiro bijyanye n'uburebure bw'umuntu bipimwa ku ipimo tuzagarukaho hejuru. Iyo wagize hejuru ya 25 icyo gihe hano wite wiyandikira amanota 5. Niba ufite umubyibuho ukabije ukaba ufite BMI iri hejuru ya 25 ufite amanota 5. Ariko kandi niba ufite imyaka iri hejuru ya 65 ni ukuvuga ngo kuba ufite imyaka iri hagati ya 45 kugera kuri 35 n'ubundi ufite amanota 5. Niba ufite munsi y'imyaka 65 ariko ukaba udakora siporo cyangwa se nyine ukora idahagije n'ubundi ufite amanota 5. Ugenda uteranya amanota turaza kurebera hamwe byose tumaze kubireba. Niba ufite hejuru y'imyaka 65 cyangwa se ufite inshuti, umubyeyi cyangwa umuvandimwe ufite imyaka 65 wiha amanota 9 cyangwa umuha amanota 9 nyine niba uri kumukorera iyo suzuma. Kuba uri umudamu ukaba warigeze kubyara umwana ufite hejuru y'ibiro 4 cyangwa se pounds 8.18 uri inota 1 cyangwa se nyine umuvandimwe wawe uri kupimira umuha inota 1. Kuba ufite umuvandimwe wigeze arwara diabete cyangwa se umunsi uyirwaye nabyo urabihe inota 1. Nyuma niba ufite umubyeyi cyangwa se ababyeyi barwaye diabete nabyo urabiha amanota 1. Hanyuma uraza guteranya amanota yose yavuyemo nuza gusanga ufite amanota 3 kugera ku 9 uraba ufite ibyago bikeya byo kurwara diabete. Naho uwagize amanota kuva ku 10 kuzamura ufite ibyago byinshi cyangwa se umuvandimwe wawe uri gukorera isuzuma arafite ibyago byinshi byo kuba yarwara diabete. Ni ngombwa rero gutangira kugabanya ibiro ndetse no gukora siporo kugira ngo abashe kugabanya ibyago byo kwafatwa n'iyi ndwara. Buri wese ni byiza kwigenzura kugira ngo amenye uko ahagaze maze yirinde kuba yagira ibyago byo kurwara diabete ndetse n'uwamaze kuyirwara abashe kumenya uko yayivuza. Ni byiza guhora ukoresha isuzuma ry'amaraso yawe bakareba igipimo cy'isukari ufite mu maraso yawe kugira ngo wirinde hakiri kare kuko kwirinda biruta kwivuza. Hari ibipimo bifatwa no kwa muganga cyangwa se ukaba wakigurira akamashini mu maguriro y'ahagurishirizwa ibikoresho by'imiti yo kwa muganga cyangwa se imashini zikoreshwa kwa muganga. Aha ngaha aka kamashini kagufasha kujya kakwereka ibipimo byawe buri munsi. Iyo igipimo cy'isukari kiri munsi ya miligarama kuri desilitre 140 iki gihe nta kibazo ufite. Hanyuma wagira miligarama 140 kuri desilitre ugize hagati 140 ndetse n'199 miligarama kuri desilitre uba ushobora kurwara diabete. Ni ahangaha niho ibimenyetso bitangira kugaragara. Ubwo ni ryari? Ni cya gihe twabonye ko ufite 140 ku 199. Aha rero uri hejuru cyane, hari nabo dusanga afite muri 200. Icyo gihe nyine uburwaye diabete. Aha bigusaba kugana ivuriro rikakugira inama, ariko kandi na byiza kugerageza gutangira kuboneza imirire. Iyo igipimo kiri hejuru ya 200 nk'uko nimbivuze hejuru, uba wamaze kurwara diabete, usabwa gufata imiti hakiri kare kugira ngo indwara itakuzahaza cyangwa se ukagirwa inama nyine ku bijyanye n'imirire n'icyo wakora. Iyo wamaze kugira diabete ugirwa inama z'ibyo wakora, ibyo wakirinda ndetse ukahabwa n'imiti imwe n'imwe yagufasha. Ushobora no gukoresha inyunganiramirire zimwe na zimwe zagufasha wandikira ubishinzwe cyangwa ubizi kurushaho. Uretse isuzuma ariko wikoreye hejuru n'ibimenyetso diabete igira bibanziriza bikaba byakerekana ko igipimo cy'isukari cyawe cyatangiye kuzamuka. Iyo ufatiranye bikiri kuri uru rwego ushobora kudahinduka umurwarira diabete ndetse we n'iyo miti ntubashe kuyikoresha, ugakoresha inyunganiramirire ikagufasha kudakoresha imiti. Cyakora niba amaze kurwara diabete nyine urasabwa gukurikiza inama za muganga. Reka noneho tuvuge ku bice cyangwa se ibimenyetso birindwi waheraho kugira ngo ubashe kumenya ko waba warwaye diabete. Ibimenyetso niba ufite ukaba utaripimisha, ni byiza kugerageza kwisuzumisha hakiri kare
ndetse no gutangira gukurikiza neza inama twavuze harimo kubungabunga cyangwa se kwita cyane ku mirire yawe ukora siporo cyane no kunywa amazi menshi ndetse n'ibindi zavugaho utavuga n'ibiribwa umuntu yakoresha akenshi uyu umuntu yatangiye kugira ikibazo cya diabete hazamo icya mbere no kureba utareba neza ibikezi kezi mu maso akenshi uyu umuntu ufite ubwoko bwa kabiri bwa diabete igipimo cy'isukari cyatangiye kuzamuka bitangira gutuma utakaza ubushobozi bwo kureba ubu bushobozi ukagabanuka kwitegereza ikintu neza ntibibe bigishoboka ahubwo ugasanga ibyo ureba bitagaragara neza cyangwa se ukabona nk'aho wagira ngo hariho igihu igipimo cy'isukari rero cyazamutse ibyiza gutangira gukoresha inama ariko kandi iyo cyagabanutse uza gusanga bya bikezi bigenda birangira ukongera ukareba neza icya kabiri hariho guhorana icyaka cyangwa se guhorana inyota iyo isukari ibaye nyinshi mu mubiri wacu haba hasigaye akazi k'impyiko ko gusohora yabaye umurengera ibi bituma rero akenshi ukenera kunyaragura cyane bityo uko unyara kenshi ni nako umubiri wawe utakaza amazi menshi cyane nuko ugatangira kugira umwuma umubiri ugakenera kongera amandi mazi bikarangwa rero cyane no kugira inyota mu gihe utangiye kugira inyota cyane mu buryo budasanzwe ni byiza cyane kugerageza gutangira kwihutira kwipimisha kugira ngo umenye niba igipimo cy'isukari cyawe kitazamutse ikindi hari ikibazo cyo gutakaza ibiro mu buryo budasanzwe mu gihe umubiri utari kubasha kubona ingufu ukenera uvuye mu isukari cyane cyane mu byo tuba tuvana mu byo turya akenshi mu maraso isukari uhitamo gukoresha ibiri mu mubiri bishobora gutanga ingufu cyane cyane ibinure ingaruka zabyo rero biza gutakaza ibiro mu buryo budasanzwe mu gihe nta kintu wakoresheje cyangwa nta yindi ndwara ufite ndetse nta regime wakoresheje ituma ugabanya ibiro ibyo nabyo ni byiza kwihutira kujya kwa muganga kuko ushobora kuba watangiye gufatwa na diabete ikindi hari indwara ziterwa na mikorobe ndetse n'ibisebe bitangira kuza bikagufata akenshi bigatinda no gukira iyo isukari ibaye nyinshi bituma amaraso atabasha gutembera neza mu mubiri ndetse no mu ruhu ntabwo uruhu rubasha kwisana neza cyangwa se vuba iyo rero ukomeretse biragora kongera gukira si ibyo gusa kuko binatuma mikorobe ndetse na bakiteri n'imiyege zikomeza kwiyongera bityo indwara ziterwa nazo ntizibashe gukira zanakira zikagaruka vuba akenshi indwara z'uruhu ndetse n'ubwandu bwo mu myanya myororokere cyangwa se infection abadamu benshi batangira kuzigaragaza ikindi harimo no kugira umunaniro udasanzwe isukari mu maraso niyo umubiri wacu uvanamo ingufu ukoresha ariko kandi iyo uri mu nzira yo kurwara diabete bituma insuline ihangana bityo umubiri ntubashe gukoresha isukari ngo uhinduremo ingufu ukeneye ibyo rero bigatera guhorana umunaniro cyane kandi nta kintu gitwara ingufu waba wakoze ikindi hazamo rimwe na rimwe no kongera ibiro mu buryo budasanzwe nubwo twabonye ko mu mubiri wacu isukari ishobora kutagera mu mubiri neza bigatuma umubiri utakaza ibiro noneho hari n'igihe kwa guhangana ndetse no gutsimbara kwa insuline bitera umubiri gukenera ingufu cyane bityo bikagusaba kurya byinshi uko byiyongera rero akenshi birimo ibyongera ingufu ukaza kwisanga wongereye ibiro icyo gihe utangira kugira ibiro biri hejuru ikindi hari n'impinduka zigaragara ku ruhu aho akenshi usanga hari ibintu biza ku ruhu bitari bihasanzwe kubera kuzamuka kw'igipimo cy'isukari mu maraso bituma n'igipimo cya insuline cyiyongera kuzamuka kwayo rero bituma uturemangingo two ku ruhu dukura ku muvuduko udasanzwe nuko bigatera kwirabura cyangwa kwijima ku ruhu cyane cyane ku ijosi ry'inyuma mu nkokora ndetse no mu ihuriro ry'ukuboko ndetse ukumva harorohereye cyane mu buryo budasanzwe ikindi ni uko rimwe na rimwe ku ruhu ubona hamaze kumera nk'ahahiye mu buryo hasa n'ahatangiye gututumba ibi nabyo bikaba bikumenyekanisha neza ko amaraso atarimo aratembera neza ibyo rero ni imwe mu bigaragaza ko ushobora kuba watangiye kugira ikibazo cya diabete ni byiza kugerageza hari n'ibindi bimenyetso bitandukanye ariko uburyo bwiza ni ukugerageza kujya kwa muganga kugira ngo ubishinzwe uwabyize abashe kugira inama ashingiye ku bipimo yamaze kubona ndetse n'uko yabonye umeze ntabwo ari ibyo gusa rero mu gihe cyose waba watangiye kugira biriya bimenyetso wasanze isukari yatangiye kuzamuka cyangwa se waramaze kugira diabete hari ibiribwa ushobora gutangira kwibandaho cyane bikasha kugufasha mu kuba watangira kugabanya isukari yawe mu biribwa bya mbere hari ibirungo bizwi nka cinnamon
sinamoni abenshi bimenyere nk'ikirungo cy'icyayi bayize nka modarasini. Iyi ngiyi abarwaye diyabete mu bwoko bwa kabiri ni ingenzi cyane kuri bo. Igeze mu mubiri ifasha impindura gukora insuline mu gipimo gihagije, bityo ikabasha kugabanya ibipimo by'isukari. Ushobora kuvanga inofu rero mu cyayi, igikoma cyangwa se amazi, ndetse ushobora no kurigatira ifu ukabikora byibura mu minsi 40. Iyo ni modarasini cyangwa se sinamoni. Ikindi ni byiza kwibanda kunywa amazi cyane. Kunywa amazi ku rugero rwo hejuru bifasha umubiri gukoresha isukari idakeneye cyane cyane, bityo bikasha gutuma ubasha kugabanya isukari mu mubiri wawe. Ikindi nuko amazi atuma imyanda n'uburozi biri mu mubiri ubasha gusohoka, ndetse n'isukari idakeneye ikabasha gusohoka mu nkari. Ikindi kugeza kota akazuba umunsi ku munsi. Nubwo wabyumva bisa naho bitangaje, ariko uyu ni umuti w'ingenzi abantu bafite ikibazo cya diyabete. Izuba mu buzima bwawe ni ingenzi cyane, kuko iyi mirasire yayo ituma vitamine D ibasha kwiyongera. Si ibyo gusa rikora, kuko rinafasha mu ikorwa rya insuline. Akazuba ka mu gitondo ugasuruko cyangwa se cyane cyane mu gitondo, akaka ni keza kuri wowe urwaye diyabete cyangwa utangiye kuyigira. Gusa uzirinde kuba wajya kuri rya zuba ry'igikatu, kuko naryo ishobora kuba ryagira ingaruka ku ruhu rwawe. Ikindi igikakarubamba. Igikakarubamba benshi barakizi, iki ngiki ni ingenzi cyane mu guhangana na diyabete. Ibikigize rero bibasha gutuma igipimo cy'isukari mu mubiri kimanuka, ndetse kandi ibi ngibi ni byiza kuba wakivanga n'ibyitwa turmeric mu guhangana na diyabete. Uvanga akayiko k'umushongi w'igikakarubamba n'akayiko k'ifu ya turmeric mu kirahure cy'amazi, ukajya ubikora mu gitondo ndetse nimugoroba. Ibi biragufasha cyane. Hari n'ibindi kandi benshi batatekereza ko ari umuti ukomeye. Ibibabi by'imyembe. Ibibabi by'imyembe ufata ibibabi bine by'imyembe ukabicanira. Wamara kubicanira mu mazi, ukajya ufata ikirahure kimwe, ukanywa ayo mazi mu gitondo. Ushobora kandi no kwanika amababi y'ibi bibabi, warangiza ukabikoramo ifu. Ukajya ufata agace k'akayiko gato mu gitondo ndetse nimugoroba mu mazi y'akazu yazi mu kirahure. Hari ibibabi by'icyo bita kari cyangwa se kari leaves. Kari ushobora gushaka ibi bibabi bitewe n'aho uri, cyangwa se kujya kuri Google urebe ibibabi uko bimeze wasanga ubizi. Guhekenya ano mababi cyane bizwiho kongera igipimo cya insuline mu mubiri wawe, bikagabanya ibyago byo kurwara diyabete. Si ibyo gusa kandi, kuko binabuza ikorwa ry'isukari mu mubiri wawe, ikabasha gushwanyaguza isukari ya amido cyangwa se byitwa ibizwi nka starch. Ibyo rero akenshi bikaba ari byo bitera diyabete. Si ibyo gusa, kuko binagabanya igipimo cya cholesterol mu mubiri cyangwa se igipimo cy'ibinure bidasanzwe, bikakurinda diyabete. Hari imbuto ndetse n'ikibabi cyitwa alfalfa. Alfalfa uyu munsi mu Rwanda ushobora kuyibona mu buryo bw'inyunganiramirire zikozwemo nkitwa chlorophyll plus guarana, ibikozwe muri alfalfa ndetse n'imbuto za guarana. Iki kimera kandi ni cyiza cyane, kuko yigise cyangwa se gitunganyije neza kigufasha kuringaniza isukari mu mubiri wawe, kikoza ndetse kandi kikabasha kuringaniza ya cya gipimo cy'isukari, ndetse kandi kigashobora kugufasha gutuma umubiri wawe ufite imbaraga. Ikindi ni tungurusumu. Tungurusumu ni nziza kuko iringaniza igipimo cy'isukari ndetse no gutwika bya bintu bitari byiza. Gukoresha tungurusumu kenshi buzagufasha cyane. Ni byiza kandi gukoresha ibiribwa byitwa beta ground cyangwa se beta meloni. Nibiba bimeze nk'imyungu ushobora kubona mu masoko atandukanye. Ibi ngibi nabyo ni byiza. Bayita beta meloni, twayegeranya n'imitanga mu Kinyarwanda, ariko ubirebye ntago ari byo nyine. Byenda gusa urubuto rutuma impindura ibasha gukora insuline ihagije, bityo bikagabanya isukari mu mubiri wawe. Ufata rero izi mbuto nk'eshatu, warangiza utuvanemo utubuto tw'imbere, nurangiza utubuto tujugunye, uze gufata cya kindi wasigaranye, uze kugifata ugikamure mu mutobe, ubikoreshe kabiri ku munsi. Uru ni uruvange rw'umutobe ushobora kuvanga mu yindi mitobe usanzwe ukoresha nka ji, warangiza bikagufasha. Hari imbuto zitwa fenugreek. Fenugreek zizwiho gufasha cyane mu ikorwa rya insuline, bikavana ibyago byo kurwara diyabete. Icyo usabwa izi ngizi zose ni zikomeye cyane, zenda kumera nk'umuceri. Ufata utubuto twazo ukadushyira mu mazi yo kunywa, warangiza ugashyira nibura mu gice cya litiro, bikamaramo ijoro ryose. Mu gitondo uze kunywa ya mazi arimo za mbuto, ariko za mbuto zo ntuzikoreshe, zo zijugunye. Umuti uba wamaze gukora.
ibyo ngibyo ni bimwe mu byo ushobora kuba wakoresha bikasho gufasha. Ikindi wabifatanya no gukora siporo cyane, ko siporo nayo ubwayo ni umuti, ntabwo ari umuti gusa kuri diabete, ahubwo ni na byiza kwa kwibasha gutuma umubiri wawe ubasha kwiyubaka. Ibi rero siporo ibasha kugabanya ya sukari yibitse mu mubiri igakoreshwa muri cya gihe ukora siporo, kubera yuko ukoresha imbaraga nyinshi. Byibura iminota 30 buri munsi irahagije kugira ngo ubashe kubona siporo umubiri wawe ukeneye. Ushobora gutwara igare, ushobora koga, gusimbuka umugozi cyangwa se kwiruka buhoro buhoro. Ushobora kugana gym, abatoza bakagufasha gukora siporo bijyanye n'uko umeze, ibiro byawe ndetse n'indwara waba urwara. Ibyo byose bingenzi mu kumenya inama bakugira. Ntabwo twavuga ibi byose rero byonyine ngo tubirangize, kuko byo ni byinshi, ahubwo icyo usabwa ni ukwikunda. Hari inyunganamirire zitandukanye ushobora kuba wakwifashisha zikarenganiza diyabete. Muzi twavuga harimo nk'iyitwa noni juice, ziva mu mbuto zitwa Morinda Strophoria. Ibi ngibi ni byiza cyane mu kuringaniza ibiro, gutwika ibinure, kuringaniza igipimo cy'isukari ndetse no kuzamura uyu musemburo w'insuline, gutuma umubiri ubasha gukora neza, kongera imbaraga, pankreas n'ibindi. Ikindi ushobora gukoresha tungurusumu nk'uko twayivuze. Utayibonye, hari binini bikoze muri tungurusumu byitwa igarika. Aha ngaho uko ubibona mu ifoto, ibi ngibi ni byiza byakuringaniza isukari yawe mu gipimo bikajya ku gipimo cyiza. Ushobora kandi nanone kwibanda gukoresha cyane cyane ibihumyo byitwa ganodama. Igihumyo cya ganodama cyangwa inyunganamirire ituruka muri cyo ifasha ibice by'umubiri wacu mw'imbere nk'impyiko, urwagashya, umwijima n'ibindi kubasha gukora neza. Kwamaze kugira diyabete bibasha kugenda bifasha amaseri yatangiye kwangirika kongera kwisana, ibi bikasha kugufasha. Ariko kandi ushobora kutuvugisha ushaka ko tukugira inama, ushaka ko tugufasha mu gihe wamaze kugira ikibazo cya diyabete, kugira ngo tukugire inama y'ibyo wakoresha cyangwa se ibyo wakirinda, siporo wakora n'imirire yakugenewe. Ushobora kugutegura kandi inama ku mirire, cyane cyane tugagendera kuri gahunda y'imirire ishingiye ku miterere yawe. Uduhamagare kuri 0786 36 34 45. 0786 36 34 45. Aho ngaho watwandikira tukagusubiza. Ushobora kuduhamagara kuri nimero 0786 44 59 52. Ukeneye inyunganamirire ndetse n'ubujyanama, 0786 44 59 52. Ugahabwa inama ndetse tukaba twagufasha kubona inyunganamirire zagufasha. Ariko kandi niba ufite umuryango ukunda, ukaba ufite abana bakunda igikoma, barangira igikoma cyitwa Kirenga, bagura igikoma cyitwa Kirenga muri supermarket zitandukanye. Iki gikoma cyitwa Kirenga kigizwe n'ibigori, amasaka, ingano, soya ndetse n'uburo, kiboneka muri supermarket zitandukanye. Wabahamagara kuri 0786 45 96 57 niba ushaka kurangura. Ndagushimiye ibiganiro nk'ibi ngibi, nakagaruka. Bye.